nataba ayiwe amarira nazanye ntabwo ariyo. Haleluya ku birenge byawe mana niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye we. Oh mana niho nataba. Haleluya amarira nazanye ntabwo ariyo. Ayiwe nataba ayiwe amarira nazanye ntabwo ariyo. Haleluya ku birenge byawe mana niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye we. Oh mana niho nataba. Haleluya amarira nazanye ntabwo ariyo. Ayiwe ku birenge byawe mana niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye we. Ayiwe niho nataba. Haleluya amarira nazanye we ntabwo ariyo. Haleluya ku birenge byawe mana niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye we. Haleluya niho nataba. Haleluya amarira nazanye ntabwo komera yiwe ntabwo ariyo natahanye we. Haleluya ntabwo ariyo natahanye we. Ayiwe ntabwo ariyo natahanye. Haleluya we. Yesu Imana ibaho umugisha disi. Ariko mureke mbabwira kandi nkunze inkuru rero, kandi umugabo uransombora uransakurije urasanga ari bo bizanye. Imana ntabwo icyubahiro rero. Hanyuma rata hanuze mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya 28 ku murongo wa mbere birambwira ngo tumaze gukira tumenya ko icyo kirwa cyitwa Merita. Imana ntabwo icyubahiro ngo nukora maze rero ngo bene gihugu baratwakira batugira neza cyane, ngo bakimara kwikubitayo Pawulo ateranya umuganda w'inkwi. Imana ntabwo icyubahiro amaje guteranya umuganda w'inkwi agira icyo bajya gushaka inkwi. Pawulo najya gushaka inkwi asanga inkwi azanye zirimo inzoka, najya gushyira ku muriro inzoka biramurumye. Abandi bati ntago ari umuntu w'Imana, bati ntago bizakunda. Bene gihugu ngo batangira kumubara yuko ari bwapfa kindutse, ariko bigeze ku murongo 5 birambwira ngo nuko kunkumura icyo gikururuka mu muriro. Haleluya redisi rero ngakunkumura ikigira gute igikuru. Kandi mu buzima busanzwe umuntu agira ikintu kimukururukaho, burakande z'imiryango zirakururuka, umuro zirakururuka, amahembe arakururuka, nyabingi zirakururuka, uburwayi mu bana burakururuka. Ngira mugenza ngo birakururuka, mugira ngo birakururuka kabyara. Ibi bintu bigenda bikururuka, impanuka zirakururuka, kubura urubyaro birakururuka, amagambo arakururuka, amashyara arakururuka. Ariko bwira mugenza ngo tujye kubikunkumura. Haleluya haleluya we. Tugira gute di dukunkumure uzi ibintu bikururuka. Inzoka iraryamira agatsindwe, iyi miryango irakurya ukaburira n'iyujya, iyi hembe yakugira bikagutikura mu mugongo, cyakubita mu mutwe utindapfuye, cyafata mu maguru atana uzongera kugenda. Ariko tugikunkumure rata ngakunkumura igikuruka hehe mu muriro. Ku murongo 6 harambwira ngo nuko babandi bategereza yuko ari bwabyimbe ngo cyangwa se ribupfa kindutse, ngo bamaze umwanya munini bakibitegereje ngo bone ntacyo baye baranda bati burya niki n'Imana gahunda yari yagize gutari yakunkumuye. Fata icyifuzo gikunkumure rero. Imana ntabwo icyubahiro ikunkumura gahunda bikunkumure ko di oya ibi bihembe bikunkumure, ibitega bikunkumure, nyabingi zikunkumure, ubukende bukunkumure, ibintu bituma abana babarwara buri munsi bikunkumure. Ibyo bintu ngo n'ubwambara busa, izo karande, ayo mahembe, ibyo bitega, izo nyabingi, ibintu bituma utaryama gusinzire. Haleluya ibintu bituma utaryama gusinzire, ibintu biraje inzu yawe, amahembe harara, ibitega biharara, ibintu bituma abana baryama nibasinzire. Mfasha tubikunkumure. Abavuze ngo uzapfa ntacyo wimariye, ngo uzapfa ntacyo wigejejeho, ngo uzapfa udakamye nayimbwa, kandi na mbere yose imbwa ntabwo zigira amata. Ariko ndasabye kunkumura mu izina rya Yesu. Ibyo bintu bakuvumye, abakugambaniye, ibyawe barabiriye, babitangira amafaranga, barakugambanira, kunkumura. Hari n'imanza wenda kuburana
imana ariko kunkumura mu izina rya nde amadisi kunkumura ufate ku kintu cyagufataga ahangaha ugikunkumure ufate icyafatiraga ahangaha ugikunkumure icyafatiraga ahangaha ugikunkumure icyatuma gutegenda haleluya icyagufataga ahangaha ugikunkumure icyafatiraga ahangaha ugikunkumure icyafatiraga ahangaha ugikunkumure icyangaha ugikunkumure icyaha ugikunkumure kunkumura mu izina rya nde mu izina rya data wa twese uri mu ijuru dufashe umwanya turakunkumuye ibintu byari byatuzengereje turabikunkumuje karande z'imiryango turazikunkumuje amahembe turakunkumuye ibitega turabikunkumuje nyabingi turazikunkumuje ibyatugendaga turabikunkumuje abarozi turabakunkumuye tubajugunye hanze imbaraga zose z'umwijima turabikunkumuje mu izina rya Yesu dufashe umwanya rero ngano ubuzima buhagije uko ibyo dukunkumuye byose ngano bishiriye mu muriro tugukomeye mu mashyi kubera ko nawe bidufashijemo mu izina rya Yesu dukoze umwami wacu amen.